Yesu ashimwe bene data, nshuti z'umusa wasangiye urugendo rujya mu ijuru. Ndagira ngo tufatikanye ijambo ry'Imana dusanga mu byakuze n'intumwa 16 mu 25 ngize mu 28 hatubwira indirimbo yaririmbwe na Pawulo na Sila bafungiye mu nzu y'imbohe. Iyo urebye uko Bibiliya ivuga, haravuze ngo ariko mwicuko Pawulo na Sila barasenga bararirimba, izindi mbohe zirabumva. Uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi, imfatiro z'inzu ziranyeganyega, iminyururu ya bose iherako iradohoka, inzugi ziraherako zirakinguka. Ukibaza ngo ni indirimbo kibaririmbye yatumye inzugi zikinguka, iminyururu igacika. Mu yandi magambo niho kubaza ngo ni izihe imbaraga zari muri izi ndirimbo. Njyewe nubwo ntari impari, ariko kwa ruko mbitekereza, tekereza ko indirimbo yakingura inzu z'imbohe, indirimbo yacagagura iminyururu iboshya abantu, indirimbo yatuma imfatiro z'inzu zinyeganyega, ni indirimbo yo gushima Imana. Ukayishima mu gihe uri mu gihe cy'akababaro n'ingorane. Twebwe rero ntitujya tutekereza ko Imana ikeneye kubwirwa neza mu gihe bitameze neza. Akenshi abantu twifuza gushima Imana ari uko nta kibazo dufite, tugatekereza ko Imana ikwiye gushimirwa mu bigaragara, ariko burya n'ibitagaragara by'Imana dukwiye kubishimira. Hari ibintu Imana ikora tutazi amazina yabyo n'uko byitwa, hari n'ibitatubwira n'ibyo tutamenya. Ku buryo rero uyu muntu ushima Imana akayishima mu kibazo, abavuze mu yandi magambo ngo hari icyihishe inyuma y'ibiri kumbaho. Niba bikubaho bidaturuka ku cyaha, nta cyaha wakoze, kaba nta mutima ugucira urubanza ufite, ushaka waririmba mu kibazo. Kuko Pawulo na Sila bari bavuye kuvuga ubutumwa, bamaze kwirukana dayimoni mu mukobwa wabakurikiraga mu ivugabutumwa, bene abari barafashije cyangwa se ababonaga inyungu muri ibyo bintu by'uwo mukobwa by'ubupfumu bwe, barega mu nkiko, banzura ko babakurubanira mu nzu y'imbohe babatamo hagati. Icyo mvuga kuri ibi ni uko Pawulo na Sila batekereje basubije amaso inyuma, bari baje bati ese muri umubabaro wacu, muri izi nkoni twakubiswe, muri iyi gereza turimo, hari uruhare rwacu rurimo rw'icyaha? Ese twakubiswe twazize gukiranuka? Basanga igisubizo ni yego. Bahowe Imana, bahowe kwirukana dayimoni mu muntu, bahowe ubutumwa bwiza. Basanga rero ntabwo bakwiye kurira ko badafite ibyiringiro. Petero nawe rero yaravuze ati nimuhura n'ibibagerageza by'uburyo butandukanye, muzishime kandi munezerwe. Kaba uyu mwanya nanjye ngira ngo nkubwire ngo nshuti umusaraba mwene data, reka nkubwire, niba ibikubaho bidaturuka ku cyaha, ukwiye gushima Imana, kubera ko Imana niyo gushimwa no mu ngorane zacu no mu kaga. Imana ikwiye gushyirwa hejuru igahimbarizwa ubumana bwayo. Izi ndirimbo baririmbye ntabwo baririmbye babwira Imana ngo ibakuremo, ntibaririmbye babwira Imana ngo bafite ingorane, baririmbye babwira Imana ngo Mana turagushimira yuko twazize ubutumwa bwiza. Uyu mwanya rero nanjye nagira nkubwire ngo mu bikubaho uzarebe ko nta cyaha kiri mu buzima bwawe, uzarebe ko ibikubaho bikomoka mu kubaha Imana kwawe, nusanga igisubizo ari yego, uzaririmba indirimbo yo gushima Imana, kubera ko Imana niyo gushimwa cyane iyo tugerageje nk'uko Imana ishaka. Petero aryungamo aravuga ngo abagerageza nk'uko Imana ishaka ntibabitse ubugingo bwabo muremyi wo kwizerwa bakomeza gukora neza. Urashaka ko inzugi zikinguka? Urashaka ko imbohe zibohoka? Urashaka kubona abandi musangiye ikibazo bakira? Wibuke ko iyi gereza irimo abandi bantu, ariko ntabwo igitumye bari muri gereza bagisangiye. Gereza ni imwe ariko ntabwo basangiye igitumye bayibamo. Ni ukuvuga ko iyi si tuyirimo twese, duhura n'ingorane kimwe,
ariko twebwe dufite umunezero ku ruhande. Baravuze bati turi muri gereza kandi twakoze icyaha, ahubwo turazira gukiranuka. Bahimbaje Imana, inzugi zirakinguka, imyururu iradohoka. Umva nkubwire, usangiye n'umuntu ikintu, musangiye amakuba n'ingorane, ko mudasangiye ibyiringiro. Imana iguha umugisha kurushaho kumenya akamaro ko guhimbaza Imana mu gihe bitemera. Uko biri kose